are so bright. Every moment with you feels like a fire. Ndakubeshye se kundeba gutyo aba yabyihaye twese ko uzi ibintu byose yabyihaye nese yabifasha imuhaye aha ibaze ko iyo uvuye mu kazi ayigendera ari agashikaye tubanza byuka nkajyana umva sinzi yawe yagafatira shimo nta kintu ndongera kuguha nzajya nyiguhita ikindi ese ko ngisanze arangita nyifata uyifashe nkandeze yari yawe nene yarahuze umuntu yirya nimba hari ikintu cyinshi n'ubuzi ni ukubabona twicaranye gutya ku mana ni byiza ese bigushimisha neze ko muri guseka ako muranse natwe biradushimisha ese nyine natwe biradushimisha kubona tubanyeho nka famiye dufite mukuru wacu twitaho udukunda udukorera tugurira shikarete byose ibaze umva ikintu ari gutekereza ngo umugura shikarete shikarete yanjye wowe oya urayishyura ubundi uzana nawe isiko nizo nakazi ngira ngamumbwira ahantu basohokane munsi Yeah. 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 The streets speak louder than yo man nigga Polo baragiye barayivangira mani barayivangira byatangiye bashyiramo ibintu bikubema ndayiprometoro mbona kumutirinje umubiri wallahi yarije mani boro ushobora kuyivuga ati wibera padiri none wallahi ngo bitavorte ifite nihita mvuga ni kubale oya mani cyane bamura kuvuze rero urangiye utandake kubwira no urikumva urumva nje kujya mu jambo bi ibintu cyatanje none nsanga urambuka nabo yikundira ibyana wallahi byibirara nkaje wallahi bizeye kamubwira ati wallahi baby gutya na gutya nari byatanje arocha wallahi fete kirukuruki akagira musaza ugaragara amakuci yata nama tacha muyatacha bro bijana bari byo mu bakire rero ikibazo nyine babimubwira ngo urabona uramuca ngo mukundana wallahi ngo zakura buri zanyu nta kintu zakugeza ngo nakwica bana bashaka kubona ko nakwica rero nibyo mbwira wakina ugira ubuki kubitubanga byakantu ufata ibiceri uve ku mwana Fazimani kwitakaro yari bamubwira ibintu wallahi ntabwo byinjiramo fresh none se ngubwo nimba mwana njye mukunda ibintu kurya kandurijamo gutama se ko ari hubera idagi ari umurasta ukunda mani ko ari hubera idagi twebwe ubundi urya kantu ugenda uramujene nkamubyo no mu bipangu fata umurya ibiceri wakino ari kumva mani zare twikomeza ariko yoza nyibintu by'urukundo njye mandi kubyumva mani ariko yuko swing zawe na mani wala utuma nongenda ntsinda gake mu mani ndumva mani nyotsi izamuka reka murabure rero wakino igiye kuba shwaduru ya danje wallahi ndawe ya danje wallahi abizi kuva kera wallahi koze wallahi iyi si nitwarika neza oya ariko nijya rukurikiye kuvuga hano tuzasohoka ambwiye location nayinshaka buri gihe rero utanga igitekerezo ndashaka ko kavuga cyane nta kibazo tujyana M Hotel arakubeshya ibintu byose birahenda fatira ni yawe njye nabyiyemeje ko uyu munsi ako kuki ishyari umunsi ko ntakoze uyu munsi ntawanje uyu munsi ndawubahaye nawubahaye tujye gutekaho none oya njye ntabwo ndi burya nimushake nimuteke tujye guterekaho nanyuma guteka guteka y'icyano ariko wavuze wambara wa mupira nakuguriye kimwe kinini happy ndabyanze arabafite bita crop top y'abahungu nganyumvira ubaze ko tunari utw'abakobwa ari crop top z'abahungu narakaguze wakaguze iki kudakora oya yakaguze iki kudakora umwenda wo muri abakobwa ahubwo ababaye kandi ayo mafaranga wayakuye nganyumvira iyi kandi abengiye ukambara ngiye nta kintu mbaga ndibutirishe gusa ariko we nduza nyine abengiye sinyivuye mu kavuga ndakambara
tije wawe uzuza umutima mu Njye nkambara iki? Njye nkambara ibintu binini binduta. ubu kandi muzambaye yahita bishyushye turamupe sibyo wenda nanjye ushobora kuramo nk'ijama yawe urumva se ugahita ubwira ati jama yanjye akira rya kandi ukamaho bango nkikubitira mani Baby wanjye se. abajene mani se n'abavandimwe Man, ushaka kuri icyana cyanjye bro. niyo nakubiteho Akuma, usiku baby wanjye man wanjye uri kumubona zira bums wallahi inyuma wallahi jana yikuda ngo tik tik. Utomba sasa. neza reka twe tuba twararindagara n'ubugari nta kintu kijya bibi byukira kuri mayonnaise bakira None se wakira nko kumwe gushaka kurya umwana wanjye man. Ushaka kurya umwana wanjye. Nyine bicere byo agomba kubinzanira. Urukundo. Akumanza kubanza kumwereka urukundo, umwana akabanza kumufresh. Yamara kumufresh. Akahita mbwa tono baby wanjye afata kumufunga. Ariko se wallahi niye nakubita gutya wallahi. Umwana nkahita munanira. uraya kubyarira kametisi bakira Yechakama wallahi. ugira ko kuri mwakira uraya kubyarira kametisi nkahita mba onke bakira uri tonto wallahi uri tonto wallahi. Oya nari igenda byambaye ushaka icyambara cyonyine. Ushaka icyambara cyonyine. simba kunda murabizi ko kandi cyane rero ndashaka nyine kubabona muri risiko warangije yego abana bakeneye kaminuza ahubwo niwe ugiye kurangiza mbere yanjye Kandi wararangije. Ese urakiga? ariko nzasubira kwiga Byari. mbishaka mureke rero mbagira inama nyine ntabwo bagiye igikuriro mufite amashuri mufite nayo gukora izanyengo ikintu na kimwe nabakorera cyama ikintu cyose muzajya mwifuza mujye mumbwira nta wundi muntu nyine nta wundi muntu ugira usibye mwebwe urukundo icyifuzo cyose muzajya mushaka mujye mubwira ndahari ku bwanyu kandi cyane so nyine mujye muharanira gukora ibintu byiza nyine byatuma nyine ejo hazaza hanyu gake nyine ku buryo waharanira kuba waba umuntu ukomeye nawe Akoze. Imana iguha amafaranga menshi, akazi keza. mujye munsabira Imana izajya nyine ibyumva ni ukuri kw'Imana genda gusabira cyane bizi ariko nyine wavuze ngo tujye twumvira ibintu byose twifuza aho kugira n'izi kanzu yawe waje kungura iyanjye ko njye hari agakanzu keza nabonye Yiguriye umwe. ubundi haracyari kare Nanjye mfite umupira gusa. haracyari kare ndaza kuguha amafaranga ugende ugura akantu keza Yewe. wowe ntabwo ari wisingasaba nawe gusaba akintu ubundi nitwe bajene muri Kigali babayeho neza Kano tujya kaboro. abana mu bakire twibera mu irigana Uruwana ko yivuga ati nika yanjye bopiri mu rugo. Wallahi urugo. Zandize ko zandirimo zabameti wallahi tugaye nzumva wallahi. Ndacyagukunda. Ndacyagukunda. Zahoro bikitegererezo cy'amapenzi yanjye. None kumutamira ngo cyo baby kai. Urukundo gukunda n'urwa babiri. Wallahi wallahi. Bayoza bambuze kuri wallahi. Yanjye man. Kugenda kose bice bishoboka tubisanga cyane cyane bigera ku ruhande wallahi umwana n'uwanjye ushaka uwawe jewe uninjira uri bitamo wigenzera wabizira n'ibintu man umwana namuroboye ndamutoragura wallahi ni gahunda ya leta sona jo narire umumbwirire nanjye nshatse ibindi bibibi nkarira bagendana dukore koramo izo n'ibiti byarabirenze uzajya unsiga mu rugo wakintu ntabwo wajya unsiga mu rugo gutyo agumva murabure none se wallahi mukecuru se wallahi bora yatangiye
Sinaryimana ibi byose bari kariti kandi ni kandi wallahi na kari arituye mu burayi oya sinaryimana yewe mugero utamubwira wallahi cyo gashaje ari umusirimu cyakoze wallahi tumugereho wallahi ariko mani ibori biri kubo wallahi ngiye wallahi bitamba ngirobo ndagaje wallahi cyakoze wallahi bal uriniga yanjye wallahi kutoka zamani muzaba n'abantu bakomeye ndashaka nyine muzaba abana beza nk'uko nyine mama wacu yahoze abyifuza ngo tuzabitemba ibyifuzo bya mama nyine ndashaka bizabe bivemo impano ntuzanenguhe aho ngewe ngeze naragutenguha SWABURU hanageze ataragutenguha ubona nta cyizere ufite ko tutazagutenguha niba afite icyizere ko yagiye mu kuganira ngo ari kumwe ni gusenga cyane gusenga ni ihame ko nimba hari ikintu mufatiraho icyitegererezo nyine ni uko musenga ngaho mumbwirire ibintu bizima simbaganisha ngewe reka mbwire icyifuzo cyanjye icyifuzo cyanjye ni ukubona nyine uteye imbere birenze ahangaha ugeze kure kuko nyine nimba hari umuntu nkunda muri ubu buzima nyine wabayeho mu mutari aho papa atari ukora buri kimwe ku bwacu wiyimye byinshi nyine ku bwacu uradukunda nyine wadukunze nk'abana b'ibyaye yewe n'igihe nakoze nzikabera njye niba nawe nta ngombwa nta nubwo nzigera nshaka n'ibindi mutarabona ngo iki oya aho tumaze kugera ntabwo byakubuza gushaka njyewe icyifuzo cyanjye nyine uzagere kure ikindi afite byinshi byo kwigishwa nyine ariko ntabwo tukiri abana be kugwa mu muzigo cyangwa se tutareba ikibi n'ikiza nyine muracyafite byinshi byo kwigishwa kubwira ubuzima bukomeye hano hasi birahari ariko uko umuntu agenda kuri uko umwaka ushira niko ubuzima bugenda buhinduka ikindi niyo ndi gusenga nsaba Imana umugabo uzagukunda uzaguha urukundo n'ubwo dukunda uzakwitaho uzaguha n'ibyishimo amen ababyumva ese ahubwo SWABURU wagiye uvuga cyane bivuze uko aba yiriwe wagira ngo ukunda kuvuga gahoro vuga cyane wikongora ntabwo ndi kumva dushabuka ari uko okay ese uyu muhungu azabwira uzaba ubaye umugabo dushabuka uvuge cyane wabona umukobwa wakunda ari uvuga cyane kuruta uko uvuga kandi njye ari kumvuga allo nyine kumvuga kuko yavugaga cyane wowe kuki uvugaga nayo kuvanya wowe CHEMSA se na mama niyo yavugaga gake uvuga cyane bari ababyeyi beza bakunda abantu babona abashyitsi bazi kuganiriza abashyitsi wowe bicaye cyangwa JAZILA we mama n'abashabuka nyine ari kuvanyeho niyo nabivanyeho okay gato uratuma yibagirwa icyifuzo ngababwira icyifuzo uvuge cyane cyawe cyangiye kuri wowe icyifuzo cyawe icyifuzo cyanjye yakibuze yakibuze yakubwiye icyambere nese mu bintu bibiri byose navuze ubu uramureka urana n'ikindi kintu cyiza kimukoye kirenze ibyo navuze icyifuzo cyanjye nuko Imana bazaba ari kugenda imbere aho ugiye hose ntabwo icyo ngicyo ari icyifuzo ibyo ngibyo uhora umusabira mu buzima bwe bwa buri munsi reka mubwire shemu oya reka mubwire ikintu maze kubona ko uwari bucura yari wabwo mama yaraduhinduranyije yego niba uri mukuru uba uri mukuru
Ibaze ko utazi kwivugira. Abahungu iyo turi gukora ko tugenda dukura Ubwanyu busubira hasi. amagambo agenda amukira N'ibitekerezo bikajya hasi. nyine dukora Ubona ari ugukora dukura abana Shemureka mubwire kuri uyu munsi mama arakubyarurutse wowe ubaye bucura ngende mukuru wawe. Shemura byemeye Uri muri mana we. Oya ubwo birantunguye kumamagaye itaraganya. Ese ubwa mbere ngamagaye kaza Oya narabyabaye gukuma buburira uzerererere. Reba igihe waherukaga kuza kundeba. Ngiye muri wanyu. Uri paka ngiye ngushyiraho pressure wambwiye ati Abizi nawe ko mba ndi mu kazi shiri wanjye. Nyese nako. Nyine ngiye mba ndi hano mu rugo ndi board. Ese wacometse hano? Oya ireka. Nibagiwe nari nashyizemo haramu. Yari Ko uzinduka n'uzikuramo. ntabwo biba baro rero ubwirisi. Banza umbwire mwakiriza iki? Story yanjye ndayiguha. Nta kintu nshaka mbubura ikintu nshaka. Urumva umeze neza? Ikintu ndi bunywe ni iyo story. Kuko mana ntabwo Cyokora ujya kirashyuha. wiburira. Ndabishaka nashe. Cyane. Story yanjye rero uko nari ngukunda. Niyo yatumye mpamagara gutya. Nanjye nari nkumbuye mashini ariko tuje muri joke waronkumbuye ngaho mbwira. Nyine naye ngukumbuye. I know. Ntabwo ari cyo kintu Wamamagarira wamamagarira kundeba kundeba. ndayikubwira. Ndabona. Ushaka mbere yo kumbwira ibindi bintu byose ndashaka. Ngiye kumbwira story. Gutuma mbura nawe menya. Ko ndi gukeka akantu si. Iri gukeka iki? Like Iri gukeka ko nabonye akazi, iri gukeka ko ngiye kujya ku ishuri, iri gukeka iki? nyine ngiye ikintu cyatuma mpamagara cyane. Ishuri nyine no wajya gushaka ishuri mbizi, wajya gukora iki mbizi ariko akantu isi unungurira ngo ngwino ngufitiye story. Uzi ko utanyizera? Think ashobora kuba ari umaze igihe uri single, ari umaze igihe uri single. Oya, Mbwira. singo ni ibintu bisanzwe, ikindi nabonye na boyfriend. Ni ibintu bisanzwe. No uzi igihe wari umaze uyabwira. Ahubwo ibintu ndi gukeka ni iki? Ako ntugakeke. Ngiye ndakubwira ikintu ndi ngomba kubwira. Ahubwo waza umbwira amakuru yo mu kazi. Hello. Hello. Yo. Niba neza. Sha, niba neza nawe rwose. Sha, niba neza pe. Byadanje. Mbona naguhamagara buri kanya se. Oh yes. None se sho wambaye iminota mikeya ko ndi kumwe n'umushyitsi. Sha, ndi kumwe na Kamanayo pe. Ntari ibindi akubwiramo mu kanya. Sawa wakintu, nanjye ndakwemera. Ngaho mbwira. Nyine inshuti yanjye ikintu cyose kinshimishije urakimenya. Bari bariketse. Ndimo ndabibona. Ariko nyine reka mumbwire. Ntabwo. Hagati aho ntaguciye mu ijambo. That's good. Kuba ufite umuntu mugiye kuba muri kumwe ni byiza. Ariko ndashaka kumenya wese mumbwireho basi. Nyine nibyo ngiye kubwira. Nawe muraguhamagaye mugira inama. Benda nyine nahuye n'umubyeyi we. Cyane twahuriye ku isoko. Mani ni umwana mwiza. Ariko afite gusa deko yiwe njye ntabwo nzibona neza. Nyine ndazibona ariko nawe ntabwo uzambuza kumukunda. Ikindi none wambwiriza defense ko bishaka. Nyine slang ziwe nabyumvishije. Ubwo ni ikibazo. ikindi ara smoking. Agira?
agira arasimokinga ibyo byagiye arasimokinga nyine gusa nyine nkunda uburyo yitwara birandyohera kumubona uburyo aba yemeye ni wa muntu nta mutima mubi yigirira nyine ntabwo akomeza ubuzima nyine aramutu so umuntu umeze gutyo usubira yabura n'amatatu ko mbise mbitekereza ariko njye nkunda umuntu ufite tatu mu buzima busanzwe usakora iki ntabwo nyine turaganira bigiye kure gusa nyine aracyari gutereta ariko wowe bikurimo njyewe bikambwiye ikintu cya danje nyine bitewe n'ukuntu twihurije nkubita imirongo yiwe nyine kuganira ngo aba ariko nkubita imirongo nyine none se reka byatumye mwikundira so nyine ndahari nk'inshuti yawe kandi nanjye urabizi ko buri kimwe cyose nkubwira urashaka nkugire inama yo kuba mwakundana cyangwa already mwarakundana mani njyewe ubwo ndamukunda kandi n'ubundi arikundira nakubeshye ntaciye ku ruhande simukunze ntaramubona ntabwo ari umuntu mbise nkushimira aka kanya ariko reka turebe ibihari turebe ibyo ari byo ntawamenya gusa like uburyo umbwiyemo hateye uburyo muvuganye n'ubishe rangaje akoresha mubwiye uburyo yitereye nyine ni wa muntu ukoresha imvugo za kirara ntabwo umuntu ikindi ari hambo mani mwanze ntaranamubona imagine niswe umwanze bivuze ko nyine ntabwo mukunze ntaramubona okay ukurikije ukuntu mwumvishe nyine ntabwo avuga neza ariko ku rundi ruhande uyu muhungu ibaza umuzanye hano kwa Shemusa ngaho ibaze tekereza uburyo ngiye nshobora kuba naramwakiriye na Shemusa ushobora kumwakira nawe tureke na Shemusa ibaza ari aba uncle ba auntie bari Erigabela abantu bose tujya gukundana nabo nuko tuvuga ngo uncle azamukunda aunt azamukunda ntabwo bazatwubakira kuko nabo abo bakundanye nabo ntabwo twigeze tubahitira kirenze umufana nyine gusa ni neza bora uzamunyereke nyine ndashaka kumubona ariko gusa still nawe ntabwo mukunze ntaramubona pe ariko reka dutegereze biri imbere ntabwo aka kanya nahita ngufatira imyanzuro uracyahishuye cyane ariko uri mu rukundo yego nyine I like it Wagwan ABC naramuranyereka wambaye bihambaga mwana ese baga mwana ngo nayemera shitinye mwana no muhanda njye mba nkwereka ibintu nkunda nka bwa zuko ndazahambaga mwana ega wallahi izi nzu zanyu mwakuriye murabezo twakuriye wallahi njye mba nishakira ibiraha wallahi udushimo na chapati hafi aho kamwe karuga shyushye karimo tangawizi wallahi none utangiye kuzana ibintu zabaga wallahi bitambona ko wallahi tutari twagendana neza ko erega reka mubwire kuba nkunda ibintu nawe hari ibyo ukunda n'ibivuze ko njye ugiye kumundisha ibyo ukunda hari ibyo ukunda nanjye hari ibyo nkunda kandi njye nubahe njye ko nubahe ahantu hose njyanye iyo njyanye muri biriya byayo ubona ari rwo rwego rwanjye ndimo ko mwabiye kugorana se nase wallahi umufungo wa bago uzambaye ntabwo ari no kuganira wallahi ntabwo nawe mugurire nta nyine ko wallahi mufite ariko nyine ugomba kumenya ibyo nkunda wallahi tunekereza cyane nanjye nibyo nshaka ko nekereza cyane wallahi iyo nekereje wallahi mitamba muzi hayi zose tazinshiramo zose wallahi buri utabona wallahi mfata hayi ngire ngo umuhayi umfasha gutuma najya mu bintu byinshi wallahi pepe wanje urabizi wallahi kumvye twabikize ku murongo wallahi tugomba gukundana neza nta bintu byinshi mbere reka mubwire turakundana wallahi sibyo nimba unkunda njye ugomba rero kubaha ibyo nkunda kuko nanjye nubaha ibyo ukunda nese izo hayi zanjye ndazishimira bagaza yazitumye cyuho nose nabindi bintu bakunda bitari bagama
wallahi no mungu yumbwira ati bebe wadano ziri kunyita bebe wallahi kulmano wallahi kutuga bebe nongere kuzimuzuriza wallahi zapande kulmo ziri gupanda mu gihe nkubwira ibintu ukabica amazi ntunyumve wowe kumva ko igihe cyose nzagera mu nzira zawe abe Assalamu alaikum. Bobo, ibi ni musaza wanjye turakurikirana nyine arambara na musaza wanjye na mukuru wanjye so bonyine n'umukunzi wanjye bamwita Bobo turakundana turabemera cyane Murakoze. bofre ntabwo nshimye yagiye kuri telefone wallahi nanyize ngo ntabwo nshimye wallahi gusa musaza wanjye nabwo avuga ibintu byinshi biba bibaye ntariya buriya abakanyujije yego wallahi cyakoze buriya abanyemeje wallahi noneho ngiye kuguma nifite utuntu twa danje wallahi macabura ufite nanjye no kumuganiriza kugira tunamenyane fresh amenye bofre wallahi twari tukiri ku byacu abo buri se tuvuga ibya bofre bofre mureke wallahi hano narigiye wallahi ushaka kunkanga kandi wallahi ngiye nirukanse imigende myinshi ibyo ngiye gushaka rero kumpandisha wallahi nkanga ubwo akuzi kubundi namuhasi urukundo mwana ako ngiye nisanze mu rukundo wallahi noneho ndujyamo amaniga atangira kumbwira ati wabaye kamanayi wabaye kadari wallahi gutukunda wallahi ndavuga ucyana cyane kitomati wallahi kione kibaju kubadib wallahi nakupenda wallahi bundi wo yakugeza ryari wallahi hari umuntu hano nangitsemo hano gandikana wallahi kubadib abazajya bankumbura wallahi ahantu biryamye ni heza kweri nshatse nabyuka ejo umugoroba My heart sings when I'm near. In your love I find my destiny. Jazila? Jazi? Kuya hapa. Jazi? Amana yanjye. Waryango yirirwa mu cyumba. Ukunda icyumba? Igo. hari icyo bigutwaye Yakintwaye. Ni gute bifata ukansiga muri sangire? shita none ushaka aho uzajya ujya hose tuzajya turi kumwe Ziri mushiki wanjye. kuba mushiki wawe bivuze ko Sinkuruta. kutirirwana na CHEMSA kandi ukuruta Kandi twirirwana muri salo. Uzaducunga. Umva rero ikintu nguhamagariza. ngiye kunzanaho tubaza Ubwo mbonye nka shere rero. Tubaze ngende shere. Se kumbona nazi kuno wabaye. Wahindutse. igihe cyose maranye Oya, gerageza umere neza. meze neza kandi nimba uzajya uzw'umamagare kuza gushondagurana nawe ujya ubyibore Ntabwo byoroshye kabisa. Umva rero ngiye gufatirana CHEMSA yagiye mu kazi. so ndabizi ko yagiye mu kazi Mfite ibintu nshaka kwisabira. Okay, reka mbyite nko kugira inama. Wambabarira ukanyumva? mani muteze yombi Yego. Mbyizere. yizere cyangwa byibore Kanyumva. Iki nicyo kiri rero. Ndashaka umbwire ati byizere. Byizere. ufite ibyo ndi gukora mu cyumba mbwira cyangwa n'ibyo Ako. Nicyo uri kunyigiraho. Ubundi manze nkuzi. Nicyo uri kunyigiraho. Uranshaka yica.
Wanyuze amatwi. Ego we. Uri guseka birasekeye. Ndire. Birababaje. Okay. Ntabwo naje gushwana ahangaha nawe. Ugiye kuntega amatwi ibintu ngiye kukubwira. Uvuga ndikumva pe. Urabona muri iyi minsi ukabije ya mico yawe kwitwara nabi, uvanga utavuze, usabye agahushya. Ngusabe nde? Kuri wacu abahari igihe cyose niko mwirirwa. nta telefone ugira? Ubusore ahari? nta telefone yakuguriye? Ngenge nifata muhamagare mubwire ati shemu ntabwo mari ndagiye. Ufite telefone irayikuguriye? We katarabimbwira. Wowe rinde yuko bimbwira. Asimana yanjye nakubwiye ngarakuruta. Nimba ndutase yego ni aranduta yakagombye kumamagara kabinyibwira. Niwe mwana mu rugo. Nanjye nifashije ibishuri gushaka kwishuri. Nariko ndi kwishuri wari ibintu byinshi byanjitse. Bikumva wewe kuki utamamagara? Guhamagara nimero yanjye igira? Guhamagara kandi nguhamagarishije umuntu. Nzoshaka kumbwira? Oya naho ndakubwiye nabwiye tega amatwi yanjye. CHEMSA kuntu myonona. Ese nabivuze? Ngiye musaba uruhushya kuva ryari? Anambwira nze kuza kujya inama nawe noneho. Mwatinze n'ubundi do muri agatsiko wowe nawe mubamu. Tega amatwi wanjye wowe. Yashingira nani? Yaje kugira ibintu bitarenga 3. Ikintu cya mbere ugomba gusaba uruhushya ngasi iwawe. Ubwo ni iwawe. Ni iwawe. Nyine umva ko ari iwacu. Ni iwacu nanjye. Icya kabiri kujya guhura na bwa buhungu bwawe utabivuze. Ningiye musaza wawe, ningiye ucungura ugangaha. Nimburi urucunguru. Ucungurugo ngiye n'uncunga. Ikindi nkwiyame kongera kunyinjira mu buzima bwabo ubu. Banza wumve. Mfatanye na bungahe? Banza wumve. Tega amatwi wanjye wumve. Umuhungu se umwe tumuvuge arahari. Ubundi se nimba kureba hiki? Cyangwa umwana. Amya kuruzuza kujya guhura n'abahungu. Sawa. Ugomba kwirirwa mu rugo. Izo nizo nama. Banza wumve ikintu cya kabiri. Cya gatatu. Kuko numeze nk'utari kubyumva. Uvuye ku cya mbere ugiye ku cya kabiri ni icya gatatu gikurikiye kivuga nacyo ndi kucyumva. Icya mbere ahubwo kinyibutse icya mbere. Ntabwo kwabyumvisha. Sabo buruje. Okay. Muri make nshaka kukubwira ni ukumvisha amakosa yawe, sibyo? Ikintu cya mbere gutaha amajoro ntabwo mbishaka. Ako urifa tukambwira ntabwo ushaka. Ugomba gusaba uruhushya. Tega amatwi wanjye wumve. Hano ni iwacu bro. Ndabizi ko ari iwanyu. Nanjye ni iwacu. Nanjye ni iwacu. We hari ubwo nari nagukontorora. Gerageza ugabanya amagambo. Gerageza ugabanya amagambo. Gutaha amajoro simbishaka. Ikindi babahungu bawe mvuka ari abanjye y'umusaza. Ntabwo mbashaka. Urinde ariko utabashaka? Njye umusaza wawe. Ubonye ari data bicanga uri kumbwira ngo nyumve ntabwo wumva. Ceceka aho ngaho unyumve. Shaboso uri mukuru. Tega amatwi. Amatwi yanjye barateze. Okay, nyumva. Ikindi gusuzugura mukuru wacu. Mba nawe urihe nawe? Iyo mwicaranye aha ndabibona. Uri kumusuzugura wamwigizeho umuntu mukuru kuri we sinzi icyo ufite. Cyangwa mvuge niba utabishaka tufate izindi decision aha ngaha. Wakora ikibanyiruka nawe? Sinzi wowe ikintu twagukorera. Mbase barakabasha kukubwira mbere yuko dutandukanye. Reka nkubaze. Amakuru ya Bobo muracyari kumwe? Ameze neza? Ameze neza cyane. Rero kabwira ati nashaka ko tuganiraho kuri Bobo. Ati nashaka ko tuganiraho kuri Bobo. Uko biterugeze ibyawe nawe. Simundi Bobo nyine yasobanuye iki kuri wowe bimeze? Man, Bobo asobanuye byinshi mu buzima bwanjye bwe.
ni umuhungu uri aho w'umusazi uri fani ndamukunda pe ukabona ejo hawe nawe hameze gute ubona ari umuntu ufite ejo hazaza hagati yawe nawe imbere abana ushaka kubera icyo ukomeza kugumana na bobo ese bobo batwaye iki mana bobo ntabwo ari umuhungu ugukwiriye bobo ni umuhungu udafite future nawe ugiye kumera nka Chemsa nuko umuntu urabizi kuri inshuti yanjye tugomba kuganira sibyo kandi mba ngomba kukurebera nk'uko nanjye wandeberera none se bena umuhungu umwiye wakagombye kuba ari mu buzima bwanjye ubwo ni umuhungu umeze ni umuhungu we kwa pasiteri ni umuhungu we kwa sheya ni umuhungu ubwoko oya jya urabona uri umukobwa ukuze ugomba kwita kuri famille igihe Chemsa azaba adahari mu buzima bwanyu wowe na Swab sibyo niho uzaba uri kwita kuri Swab ari njye na Swaburu n'indi akabaye wita kundi uzi ko ari njye bucire muri ruguru uri umukobwa Swab ni umwana Swab tumubara nk'umwana still arakaza afite yese arako ariko wararangije dukeneye ejo hawe hazaza ndimo ndakugira inama nk'umushuti wawe ndashaka bobo ave mu buzima bwawe utangire ubuzima bushyashya rero reka mubwire beda abo bahungu bose mwabumvira nakundana nabo kuko bobo mumubona muri iriya shusho mumubona nyine ari umuhungu utari seriye kuri ngiye ku ruhande rwanjye ni umuhungu uri seriye ni umuhungu ngiye turaganira nzi icyo ashaka kuba ameze kure wari wakundana n'umuhungu ubona ari umuhungu w'ismati ariko akakubera imbwa oya icyo ntabwo bobo agomba kuza mu buzima bwacu sibyo wabujyanye already amaze kubigeramo bobo arankunda nyine yumva ngewe nk'umusore wawe beda ufite ejo hawe hazaza heza ariko naho hagiye kuko kuba bobo ari mu buzima bwanjye bivuze ko hari ikintu cyadanje cyahindutse nta kintu giteze guhinduka inshuti wanjye nkora iki kugira ngo wumve ko bobo adakwiriye kuba ari kumwe nawe hano uza abatipe dukorana bagukunda bafite amafaranga bari hejuru yanjye abo bahungu nkundanye nabo niba mu mahoro tuzabimariye mu gihe uwo turi kumwe kuki utekerereza umuntu ko nta mahoro azaguha Jazira abamubanjirije byari bimeze gutya wari wishimiye ko mpora nkurira mu matwi runaka byagenze gutya byagenze gutya njye sinzi ikintu nakora kugira ngo bobo ave kuri sayidi yawe nta nubwo bishoboka ukomeze ubundi buzima ubeho utari kumwe na bobo ushaka nuko mwese mumumbuza ntabwo muzi igisobanuro ni igiki bobo agukorera ariko mana mama horo pe aranshimisha njyewe famiye yawe tukwifuriza icyiza turagushaka kukubona uri ahantu uri kuva hamwe ujya hamwe aho hantu heza rero muri kumbwira ntabwo ari ukumvana kwa bobo mu njyane ku muhungu w'umushehe ku muhungu wicaye mu biro bobo ni umuhungu uzi icyo ashaka azi gukora azi kwirinda kuba uramumwameza abandi bo ntabwo banywa amayoga turi kuganira njye ndashaka kugira twubake ejo hawe heza bene ntabwo ubwiye ngo umunsi uzamenya igisobanuro cy'urukundo ukamenya uburyo urukundo ruryoha nibwo utazongera kuvuga ngo uva kuri runaka ava kuri runaka dukomeje kuganira kuri bobo twanashwara oya But they say it's not right. Love in the dark where no one can see. A heart in the shadow. Zinazo. bimeze bite ni wanezele oh pa noneho wataye sinjya mumenyero wamenyera utese ubundi butiba nikosa pa chokoze bikujuru bakumva ese wakintu Sikora cyane nasangiye kubucungura kabu tuwo mu sikoro so namubwire ngo wacicama kene nagukubitiye man nimva ukumumbuye kumutuma makara kuna iswe bitenge biri ko kuzuza chokoze bayeze bite nawe ngezani wanyu wallahi banumba naita ngagara kuchana nanga kutaponga ya danje wallahi mbona gutse ako kunde bukuntu wallahi gatamwa nani cyana cyane kirimo neza wallahi kumaze nyirebe gutya kiri gute se wallahi fresh izo wallahi ni danje bya dare none wumve ko sengo n'ubunyongoje wallahi ni yani yona kumbaga kumubita boro cyane ndimeje wapi nene gabo kuma boro zanje mwana akumbe kanja kwireba mukanya no ininja korota niyi ubundi maninja yose urayoboye so bisi wallahi
Mumarinje osoro yo bikiriwe nkigaje no kwigisha. Bana gutagisha kutaka. kwikora se Mwana kuvuje ngizamba ndi kumwe nawe. Akozane tuza pure wallahi. Uzipo mukubitanye nazo. Ewe n'umucakaza walega mukubitse guriya. Ewe abantu bose bakubura mu wa. Shit, kwitumbura wallahi. ari nzanye kureba Uza uri umuhungu n'umutunzi wazifashe. Ni imyotsi ibiri bwa mbere. Urumva rimwe karuka wicumukira. Ejo ikabita. None rero umunsi uzajya ubona umeze neza nanjye meze neza. Kandi ukumva wala ngenda ndashaka kurono uzo ugenda kuri za silengero no zatanje. Kugira umuzazo kubona oya matamo ikintu picyana narakaye. sibyo Kora kimamvu uriya. Ura njima mbaca kubita boro zatanje. Urumva iyo ukomeje kwitwara gutyo wigize wigisha gutyo ari ibintu bitabina kwinjirira. ariko iyo wigize umubebe warakaye ntabwo zakwije tuvuga turaho muri baby ni mugenzi wacu. Noneho guhera ubu ngubu yiguzanye narakaye. Unavuga na silenge noneho. Unavuga na silenge wallahi. Bagera uvuge. Chokoze wallahi. No. Bandi kumwe nawe. No reba ndi kuvuga silenge uri kuzivuga. Neza nanaze kwigisha wallahi. Wala sushon. Wala mubitumungaza. Chokoze wallahi ya Allah. Chokoze wallahi. Ibyo bintu byiyorere bebe. No ikindi kintu rero. Silenge ni giswahili cha peke. Yeah, the streets speak louder than words. They tell stories of pain, they tell stories of birds. Got the homies on the block, grinding for the dough. Cash flows like rivers, always ready to blow. In the alleyway, shadows lurk. Merci. Bonsoir. Bonjour, Sacha. Mvuga nanga hari igihe byagendana neza. Man. Murika tese urumva iboro bimeze gutya imihanda irimo amahorara arose ushaka kujya kurasana papa utera ikaraga wallahi nakutiza amafaranga nabyangiye bikuru busama uzashyiramo nyine ibice rero se tu uzaba ibicero ubude kutukora karo neza cyangwa ukwandika baba Somos outros sistemas. Agomba kurihora kandi masiko utagomba kumvugisha wallahi. Ubuka yiriho ukaburi mu muhanda. Nuko bayirose. Iberecha. Man, wallahi stop ko byagenda kose ukumva ngiye nyine mimi na yeye kabisa. Wallahi zinda. Zuru kubaza wallahi umuwayi nkoko gurisha gute kandi tuwa mutoye Icyo mukara. bagenda cyatanje mwana wala uri kama nayo uri inanga yigendera wallahi ari ufite indike nanje manu kajya mbaza mu system mane ngo ibintu byatanga bikiri bro Nakwanga gusama na Uskogera muri poza gapita mani kumwe gitanu kubwira ngo man sister wanje ngo uruko gizo kumureba ndikushaka kumugera se sister we rero mbega murabure rero mu sister wanje nyine wallahi ndamukunda byadani ako reba mu sister wanje niberagamo wallahi nyenza mu rukundo wallahi umuntu mu rukundo ko bameze se wallahi bari umuntu watanje aragendeka bro uzi mu rubano abadage atanje tibigera mukondera wa kintu wallahi ubwo budage bwazana mu rugo rero ubwo mbaca nzaye mukura mu mani mani wallahi sisnikirike simbo ni byadanje mani mugira igenge rubone byatari konza mubwire ma zitane bari kimwe uzagenda bitese ewe gawe dore yanika wallahi usha kugereza bro wowe man kutumwekenya amusi mwahira bofro wanje wallahi usiringa bofro wanje kumusha ngo gubugabo ngufe gongo bro nagwekenya wallahi hamu worichis worichi baba ni iki bitanye mukura bisi nanyira mu gikundo ukiyanye uko
akazi nk'ubwo mugambo uri kunyura ngo mukwiyamyeho munyiyamyeho gute se gute nyine wallahi gute wa bizabona ziranye nawe none uretse n'amarara wallahi njyewe ubwanjye unabwenge nuko mubanga bufre wanjye urumva navuga ni wallahi navuga bufre wanjye wallahi ni gahunda ya leta na polisi bro na polisi kuneza ko pusi wallahi kwa mshiki wako ndio ambacho angetoa ambacho wangemani serious ana na kumchira mali wallahi mani gize nuko tuhuye wallahi nari bihaye cyane ini street maniga wallahi mbangata ndakura umukecuru bibi hari hepfo wallahi katanga atumba utuntu ngahita nigarukiye wallahi ini street wallahi abantu bose batambuka wallahi ini street man ariko nako byavuga ko ni bace street gamana sister hari hejuru bitamvuga ni wallahi kama na wallahi yatemura kidogo hapo yitishana zira ama kuta kubikanika yitishana zira kundo kuza wallahi kumtaka kuba bofre wanjye wale mbangurubu ako kumari makamukabo ubani muraneza kwanza kamitana nakuyo wallahi ariko n'ikindi gihe bro sister wallahi yo mundeki wallahi mukubitira bitama prince kwinde rwadani wallahi Baby, the streets speak louder than words. They tell stories of pain. Chinana. Tell stories of Let's change. Afko ni professional. So zimubona na vibe wallahi yani nyama cha kugira vibe za danger ariko mubona witurije bya hatari sinzi wagwane kwera nasonje nguraburasa Allah bujyango urabure wallahi ni fresh ushobora ni fresh narasuba ngurabura aho bwa njugo ni bitara muri street ndomoye na bro wawe mana baranyiyongoje bya danje wallahi sister wanje abantu muri mufezi henego kuma umuntu ushaka kumurarura sijui nini wallahi man arandaburiza bazi ko ngiye kureba umukecuru ngunda kujya kwirebera wallahi birangira wallahi anandaburije solution zishira natsubiye inyuma urumva man sister wasole bro wawe no SWABURU kaburi kuvuga gutya bazuye na sister mukuru rero byagenda gute se iva bino abangezaha akamfatanya na SWABURU muri ryandu mbese nyine mba numva namahoro mba numva vision none subundi mwana ubundi warabona mubana gute bakama nawe mana badaje bigendera ubundi mubana gute mwana ngira umutozo ariko turakomeye yego abana none aho bari ako se SWABURU igihe mba nafunguriye nakomanye nimba no gufungura mwa muri hehe sister sorry none se uko wari watinze gufungura hoya mbwira fungaho kwanza uri kumbwira ngo ntabwo uzana Jazila ari hehe simbiza nagiye nese ntabwo nabasiganya aha ngaha nese nyine nabimenya ako noneho mugiye kunsaza umuntu abimenya nanjye nanjye nsotse mu cyuma niruka nkanzi kandi ndamushakisha ahantu hose ndamubura nasize mbabwiye ngo ki maze n'urufunguzo ahubwo yari yaruhishe simbizi rero yari yaruhishe se warubonye he narushatse hariya mu misego hose ese ko mwigira nk'abana b'ibitambambuga ngenza nzi tukajya ku kazi hanyuma ni nahere mu ese amakosa ugiye kwanshiraho hanyuma se Jazila yagiye he simbizi nta nubwo mushinzwe SWABURU nawe kuruta n'asakoshi afite ubyumva gute se no wandora mu tsiri free byagenda gute uri free nyine udafite za kamanayo zirwo ziza kukubwira ngo sinzi ibiki n'ibiki wallahi ndi igihaye nkakumika wewe apana igihaye imana nuko genda mani contract yanjye mwana nago mvuga ibihaye ndi kuvuga ni uramutse uri free nta muntu ukubwira ngo utazi no saha wallahi basita bakurabura ibintu na babro nyine we wigenga tu itundabura byagenda gute ubu kireka mbaye nikodeshereza none ukikodeshereza wibana byagira nje nayo no tuziranye wahita ndabura gute
wallahi tuziranye cyangwa njye nawe tubana dukundana wallahi Tubana. cyakoze cyo kwakishuri kamubwiye ryawe ryo joro ritoya naba ndi free numva nyine nta kintu kimwe cyazongera kunjagaraza ba sister sohokana kwijoro rito wallahi rimere wa kamwe mfite imyaka 8 none nagenda wallahi cyakoze ubundi abantu bajya bavuga ngo wallahi ngo mapenzi ni kitu cha hatari na mimi najisikia umunsi nzaje mapenzi baravuga mapenzi ni kitu cha maajabu wallahi unaanza kuelewa Kiswahili niko nakusikia wallahi hoya mbwira ngiye nabasizana mu rugo siga mbabwiye ni muteke muze kurya ikindi kuva ryari buri umwe wese yifata akagenda atambwiye ahantu agiye Jeko nayimari hakuri kumwa ngo wari uri hehe Jazira ubu tuvuga ko yafunguye umuryango akagenda agafungura igipangu hari undi muntu hano mu gipangu ntabwo yambwira ahantu agiye subize ukuntu mumeranye nawe ngiye kunsiza harabura gato umusari uretse nazira agamba genzura icyo kumva Jazira tubakora yapo ni sawa kabisa cyakoza wallahi wallahi nisa ubu nakajemo wallahi mutambugana no wallahi urumva mama wararaye bika mwana sogera kuneza abantu mwana yemwe nkuse boro zanjye bucece bika mwana aho sibika tazaneza wallahi ngigeraza shakuneza po wallahi uzipozingire hanga wallahi ndani waitumbura wallahi Madrid na tanisanga na tsoza wallahi ushaka kunyumva none se ni waruhuze kinje kubana wallahi mujane none wallahi no Yesu reba ubundi nuko wallahi wanyu nyine bashaka kuzana byo kungoramo nyine bro wedura kanza si mirongo ya fake y'ubugoryi nyine bro niko yabaye jumwe kandi yakama nayo man wallahi bro wambwira ko Jazira ya masaha aba yagiye tuvugisha ubusa ninde uri buteke mbangukiriza amazi n'inywera cyakire n'udukamambiri two kwambara reba izuba n'uzizanye koza musigaye muri abana babi muri ubu buzima ni mutumva cyane cyane Jazira noneho sinzi ikintu nzamukorera mu gihe kunsaza wavangiwe none aka kanya isovangirwa tisariga ane ubwoba naguteye ubwoba sinigeze mukora nabo we na Jazira mwembi mugiye kunsaza mutumye iki ngo hoya nkutumye iki tuvugishije ukuri nanjye kazana neza amazi yahindutse ko karyari byose bimwe ngomba kwitaho sister so mbabarira no gukubita runo rukweto nzanira amazi twara nibi bikweto byana neza aguruka nzanira amazi mumamune n'umutima mubi irayemaze ndaruhuka uko maje gushwana irayemana yadanje se man wallahi umva ni indobo abantu ukuntu ari bro wawe nanjye mufata nka boyfriend wanjye uzatari nka boyfriend sanye n'ijye mwubana uzatari nka boyfriend wallahi namurobora wallahi punch za dance bazo muroboye noneho akakunya nicyo kibazo nyine wallahi cyo ndiye gituma ngenda gake akunda tenga bro wawe wallahi dimwe tana nicomokera wallahi nanaraka kidogo wallahi nimeza sina jo sofa wallahi cyazo cyanyu wallahi mbanzi wanyu ngasanga ngo ibirungo byabashe na byabashe hati sijui nini na nini wallahi bakanza ni mirongo y'ubufu papa na mama bari abayisilamu basa aruri bakuyemo mama aruri bakuye nyine mpamvu ba sister bakuriye mu dini amazi ndayanywa se aka kanya ndayanywa ngo nyimaze ko nshaka amazi ariko mana mugiye kunsaza pe mugiye kunsaza zanayubona wayuza utayuza zanayubona ako reka mva Jazira nazi ndabonana nawe pe
Na wowe na Jazira njye nabuze umuntu ufite ubwenge mu mereza hano nyine. Sister barakaye. Mereza amazi ninywere sobu. Oya tuvugishije ukuri urumva ibintu bamuri ko muri ari byo. Hari uko mba nabagize. Wanzwe yenda. Sango nani? Nyine njye nzabakorera iki? Izamukorera iki? Nese basi wagiye wicana Jazira byibuze ukanamugira inama. Narabikoze. Narabikoze nkanyamana ari kumbwira nabi yananiye sinzi yananiye. bose babona njye none CHEMSA kabyidini bimwe byatari ariko nuko mutari mwahura tuzayavuga mbese muhuye n'umuhasalamu yahita gusubiriza mukuru bakubita gute wala ndabura before kuza mu rugo nzakwigisha bavuga ngo assalamu alaykum asaleko wallahi assalamu alaykum Anizo poro ziragoye wallahi bizagorana. Rero tazivuga nago mu rugo bazakwakira. Wallahi siboza mvugana amahoro y'Imana wallahi abane namwe babubu. Nazo mukubitira ngati assalamu alaykum wa kidadayo. Cyokoze wallahi. Ubundi wowe urumva ubundi wowe yundi monda kuba. Mitambona wallahi myose ari papa. Sona shot. Wallahi. Kicho mocherese. Fata gutya wachi. Oya fata gutya wallahi. Wallahi jana bana tumukana wallahi. Wewe bantu fata na ngwereke kidogo kwa. Reba. Kupita mu hano wallahi. Urafata wallahi tundura. Aka njewe indakaye. Jazira arahamba. Ese basi wambabari. Ndashaka kumubaza nimba amaje gukura bingana gute kurya sigaye yitwarira kuko abonye. Ese basi wambabari. Akoze. Murateka iki? Murateka iki? Turya iki se basi? Nyine gishake. Nicyo ushaka. Genda va ku kazi none mutekereze n'ibyo muri. Rero kwambabariye ngambwira. Ndagufasha. Ngiyewe ndi mu gikoni neke. Ndagufasha. Mwasetse. Ntugufashe. Ntabyo kumfasha hano. Reka rero nkubwire SWABURU. Rero muragenda mumpindura munyura umutima mubi. Tinitene Jazira nsigaye mbona ntazi ukuntu ari kwitwararika muri iyi minsi. Se basi uzamukorera iki? Sinzi ikibazo uriya mwana afite. Oya mbwira mugiye kunsaza. Murashaka ko niruka? Songa ibintu duteka nka guteka. Oya mugiye kunsaza. Ye nzashake ahantu ngira mfate muri urugo mubanze. Sister basi ambwira ajya ubuzima gutekera. hano hanze bukomeye. Ati nkajya gutekera basi. Ushaka iki? Ntabyo nteke. Muteka ibyo turi hano twese tubiburira. Yeah, sister. No. Ubaye iki se ufashwe n'ibiti? Reka nkubwire hari umuntu twahuye. Uze kuyikumva ibintu bizima. Aya ni bizima sister. Subizi se. Hari umuntu twahuriye haya hanze noneho. Uri kumva? Uwo mujama yarafite ibitatuwaje umubiri wose. Uri kumva? Anywa ibintu by'ibaba yambwiye ibiki ngo kumera neza. Baba sinibi. Simbizi nanje ngo ni ibintu bakurura simbizi do bintu byabyo. Uzi ibintu byose yagiye ambwira. Mana we sister urangurira. Uriya mukobwa wacu yego no kutuzanira ibintu mu gihanga ibintu birakaze. Nisibi. Agiye kutuzanira ibimogi. Suri kumva? Kuzi ibintu uri kumbwira. Jazira se? Jazira. Nise Jazira se ga yamutari. Urumuna wapi? Wamubonye se? Ni igihungu. Twahuriye hara hepfo ku rupangu. Nisohokeye ngiye kwitarasiriza. Munye nimba niriwe mu rugo ngiye gutarasa. Tuba turahuye rero. Uwo muhungu ukuna ameze. Mwana biteye n'agahinda mwana. None se uwo muhungu arimo arahurira he na Jazira? Byambabaje nanjye cyane mwana. Nababaye. Sikuno umuhungu ameze afite ibinzi bitatu waje umubiri wose. Nese mubonanye na Jazira? Wapi? Ubwo twasohotse abanepi sarangiye ati bimeze gute ngo sister warahari. Muwazo ari we. Wasohokanye nande? Wasohokanye na Jazira kumbwiye ngo mwasohotse. Okay, nasohote ngewe. Bitamura n'uwo muntu. Turira ku rupangu. Yarafite ibintu bitatu waje umubiri wose ari guhumura ibintu by'ibitabi. Cyangwa no mujura. Wapi no muntu afite akamoto asanga namuzi. Muzi se rugenze. Afite akamoto gato yo kumva. Bazanye n'abantu bameze uko nguko. Oya ngakunda guca ku rupangu niko yambwiye. Ngakunda guca ku rupangu rwacu buri munsi. None se Jazira uwo muhungu barimo nyine bameranye gute? Uwo mujama yambwiye ngo nta gashiriki.
namwiyamye ndamwiyama nkajya mbona ashaka kunkubita Nguki mpamvu uri kubona ifite urashaka kumbwira ko uwo muhungu w'ikiraro unshushanyije gutya akundana na Jazira? sinakubeshya kubera ko uwo mujama yambwiye ngo Jazira ngo bakunda guhuza. Cyakoze amureka mbabwire muri ubu buzima mumbwire ikintu nzabakorera basi kugira ngo ndebe yuko nabashimisha muri ubu buzima. Nanjye se ndimo Jazira Nise uwo muhungu kuki utamwirukanye? yambwiye ngo ashobora kungira ntibambwiye ngo iki nashobora kunkara. Jazira se naho ngaho ageze aho akundana n'abahungu noneho baba nkwatabi. Shabireke nanjye ubu ngubu sinzi utwi no kundya niyo mbuje nkanatinda mba niryamiye ndiko bitekereza buryo sister tugiye kumuhomba tari biteye agahinda sister. Yakora kiwe ntujye numbura. Usunzi se iyo ndi kumwe nawe mbu umusazi kandi mu buzima busanzwe. Ntabwo ubuzima busanzwe ubundi ntabwo busanzwe. Oya ubuzima busanzwe bw'akazi societe mba ndimo sibyo wana. Kika cyakubona ko yagira ngo umukobwa witonda ubisebe kandi ntabusereka. Nako wagirika kumbabaza. Ariko hagati aho ntarajya kure. Muri groupe hari foto nabonye. Mana isi n'ijoro. No kuri inshuro sinzi ikintu uri bumbwire. Bari urebe. It's a surprise. Numiwe. Ibazi uyu ni Bobo ndi kubona. Oya, ishobora kuba wari umuzi se? Ntabwo nakubona wakitinga gutyo mu mateka n'ukuntu ukunda Bobo. Ibazi iyo foto arimo aracuruza ibiyobyabwenge nayibonye ndavuga none. Nise uyu ni Bobo uri kumwe n'aya mabandi. Abantu bameze gutya manye. Ese wankundira basi ukabibona nyine uri kubibona neza. Kandi kubibona. Uri kubona ibyo twamye tukubwira. Ntabwo ushobora kureka Bobo. Bela kubunyeretse amafoto yiwe ari gucuruza ibiyobyabwenge ntabwo bivuze ko namurika. Ngayibaze nge wabibonye uburyo nari imeze nyine mara kubibona. Nyumva. Ni ntabwo ndi kwizera ko yari Bobo. Ninde? Iyo foto nyigusharinga. Ngiye mbabara mbwira ikintu twakora kugira ngo Bobo ave mu buzima bwawe. Ntabwo isi kuki uri kuganisha ko yava mu buzima bwawe. Ntabwo ari umuntu ugukwiye. Ngiye nzakomeza kukwereka Said ugomba kuba uriho na Said ugomba kuba utariho. Sibyo? Bobo ntabwo ari umuhungu ugukwiye. Uri umukobwa mwiza. Nyine nawe ndatunguwe. Yego narinzwe nk'ibiyobyabwenge nyine naramwakire ko ari umuntu tipura w'umurara. Ukumva ko birangirira aho ngaho. None bigiye kujya ku mbuga. Ejo none ugiye kwangiza izina rya famille wowe bari kuvuga ati uyu muhungu uyu n'uyu uhirwa turamukurikirana dukurikije kuri girlfriend wewe. Ibintu byoroshye. Ushobora gufata sister wawe ufite icyubahiro nka kiriya ukora akazi keza nka kari ujye kwangiza izina rye akazi kiwe hejuru y'amafuti yawe. Kurengira nese ibya sister bibiriye nanjye. Erega ni famille. Ni famille ariko ntabwo. Ibi bintu uyu muhungu ari gukora ejo n'ejo bundi bizagaruka famille yawe ntabwo ari we gusa. Ni iki nakora kugira ngo wumve ko Bobo atari umusore ugukwiye? Vuga ngo ahubwo ni iki wakora kugira ngo uramutibarike ibiyobyabwenge? Urabona wabishobora umuntu ugeze kuri level yo kubicuruza asahubwo. Yaba yabinywaga wenda twari kuzamujyana muri rehab. None hageze kuri level yo kubicuruza. Kikuye cyo nanjye ndagukunda urabizi. Uri inshuti yanjye kuva kera. Urankunda ariko nanjye ubaha amarangamutima yawe ndayumva niyo mpamvu ngutwara gake. Niyo mpamvu ngutwara gakeya. Ariko still n'ubundi uraduhinduka. Ntabwo uba ushaka kumva ko Bobo atari umuntu ugukwiriye mu buzima bwawe. Ikibazo nuko ese tukohereze hanze basi hazemo difference hagati yawe nawe kugira ngo ubone ko ibintu biri seri. Bela rero reka oya nyine reka mbwire ikintu sibyo ubundi ngiye nizera ko urukundo nyine ruhindura buri kintu. Wizera urukundo gute? Ahubwo yo kuki utizera mu rukundo? Nizera ngiye ntegereje iby'Imana izamu. Ntabwo ngiye uri kwizirika mu kwizirika mani ndamukunda kandi urukundo ruhindura. Sasa uramukunda ubonye iki? Uramukunda nyine ndabibona ko abicuruza. Ejo uzapfa ejo bazaguhiga bakwice
bandese njye ntabwo nk'ibiyobyabwenge abagirira nabuze uko bangana ayishoka ko hari abahemukira kuba bicuruza ntabwo bisobanuye ko hari ahemukira still uri kumudefana ubu uri kumva rwose bavuga niyo nawe uri kumugira umuntu mubi cyane niki nyine ntabwo kwa situmushaka njye simukunda simushaka sinshaka kumubona ari kwica ubuzima bwawe sinshaka kumubona yica nile yawe nta kintu cyanjye yakwangiza ahubwo ngiye ngomba kumuhindura uri kumva nta soni ufite ku bintu neza uri kumurakitinga neza ukavuga ati Bobo aracyari muri side yawe hanyuma y'ibyo reka mbwire Bobo nateze kuva mu buzima bwanjye Yana ndi gusoma. Ngira. Kaniki. Mbambe. Ndagiye. Yari mumbikira muteka. Ndatahishe. Ako ufite ikibazo. Ufite ikibazo. Ene bico bakwigishije ugiye he? Muziki se. Ugiye he? Sorry kwa mwe kuri fanta yari muzanira indi. Ugiye he? Ndagiye. Meze icara hasi tuganira. Tuganira. Icara hasi nangomba. Ugiye he? Ndashaka kumenya ugiye. Ngira. Ngiye muri gahunda zawe. Ukora iki? Biki? Ukora iki? Wowe nde kumbaza ibyo ngiye gukora? Ni mukuru wawe. Nanguzwe ko nguruta. Nimba undutaze. Ako. Wewe menya gahunda zawe. Wari wumva ukubititire komande ukubita nde siko wimaze ubwoba ndikukubaza ugiye he nsubize uragaruka sangahe ntabwo nzigiye biri burangira so CHEMSA nazo mubwire ko ntabwo nahari mubwire ko udahari mubwire ko wagiye mubwire ko wagiye he nyine mubwire ko ndi mubwire ko nagiye cyangwa se umubwire nyamagarira Uziko usigaye warigize umuntu undera hano muri urugo icyambere cyereka mwibutse ikintu kimwe sindi umwana nta muntu nkontrora hano ngaha imyaka mfite ubwanjye nyine iramangije nzi kibi nzi cyiza ntago urwego ndimo ari niyo myaka ufite ako bumva warakuze bumva ari iki none narandoro hinjira kamakama sha mbirangira umwana we birangira umwana utwaka tungaho ndushaka ntabwo bivuze ko wowe twaka imyaka 3 undusha urumva nimike ya danje ikindi reka mubwire none CHEMSA kuba andusha imyaka 3 nawe nyamubwira ko nko umbwira konzi kunisha Jazi aryi wanyu Jazi Swaburi ese uri hehe nge nagwamagariye Keep you close through the night and day. You're my world, my everything, my way. With every breath I feel your touch so true. Our hearts beat as one through thick and thin. In your arms I find a home so new. You're my everything, no matter where we go. You are everything to me. My heart sings when I'm near. In your love I find my destiny. Together we'll conquer. Oh yeah. Through the storm
mwibuke muze kongera kurya saa sita ibintu byo guhora mwicisha inzara hari ibiryo kubera iki sister thank you urakoze cyane ariko ngiye kureba uyu mukobwa njyewe yahita kuriza ari kuri telefone yongeye kandi akugeze wabaye nzakugenze mugire ute nakubangamiye kandi barabivugana n'abantu uvugiye kuri telefone zose bitwaye ibaze ko umuntu w'umuhungu ugana gutya ugira amagambo nk'ay'abagore ubwo rero wari ubuze ikindi kintu umubwira uyu mwana rero nako ndetse uzajya ufata umwanya wo kwitekerezaho uko byagenze kandi ubyukira muri nitekerezaho telefone ukarara muri telefone ndahumbwira ngiye reka mbwira nitekerezaho nirirwa no mu rugo nditekerezaho niyo ndi mu burimbo nditekerezaho ikibazo ni ikihe uyu nguyu niwe ugiye kunyibutsa ko nitekerezaho se uzi ko yitwara nka bucura kandi bucura ari njyewe urahise ndagukunda nenda gukunda basi kumva mugenzi JAZILA bwari nk'itekerezo umenye yuko warangije amashuri yawe ugomba kwitekerezaho sibyo Every moment with you feels like a fight. To keep you close through the night and day. You're my world, my everything, my way. With every breath I feel your touch so true. Our hearts beat as one through thick and thin. In your arms I find a home so new. You're my everything, no matter where we go. You are everything to me. Allo? Oui, nari mbonye message none se kuri simeruka hari amafaranga yandi yari yasigaye harabona andi mafaranga makenya byibase ariko nyine nawe ugerageze amafaranga yohereza hakiri kare cyangwa se kuzagufumbira nabyo birashoboka wabikora nta kibazo ariko nyine ugerageze mu gihe gito cyihuse ugerageze abe yakugezeho ntacyo bitwaye n'ubundi uriya muhungu aba ariyo wamusanga rero ntacyo bitwaye mu rugo mumeze gute umeze neza ni wowe sorry kuri telefone sawa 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 ubwo gahunda ni iyo ukomeza ubizirikane twara kugira ngo nyine mwibutse meze bite ni sawa ngende akazi kaba kakwishe ubona uburyo uroga cyane n'ubu ndarushye uri kubibona ukuntu amaso yanjye yabaye umutuku mba niriwe muri mashini mbese ubuzima ni hatari biteze ko watwanze cyamaze iminsi mfite akazi kenshi ntabwo nanjye nabaye meze neza ahubwo se jazz ariyo ko nari kumubona wose Jazziela karahari uje kumureba rero kumureba rero twari ariko mwese muri bakuru karahari nabo bose bameze neza ni kuri kuva mu kazi uyu munsi ntabwo rega ngezemo umunsi namukoze ni umunaniro ufite w'iminsi ariko muri iyi minsi mwembi ufite akazi kenshi ariko uyu munsi ntabwo ngezemo mpamvu wagakoreye mu rugo bene se uko wabuze ahubwo ni akazi kenshi akazi tundi tubazo umuntu afite ku ruhande sha gusa ariko ibibazo aba bitworoheye kandi kuraje merci kuraje nyine mbere y'uko ugera ku byiza urabanza ugafokasinga
urabanza nyine ukavunika ukabivunikira. Yasigaye. Numvaga nkumbuye Jazira pe. Urabizi ko turi inshuti. Jazira karahari. Jazira. Aracyakunda telefone yawe. Jazira aracyakunda telefone ariko Jazira yose yarahindutse muri iyi minsi. Mubona mukanya. Ntumbwire ko ari wa mukwe wacu ngo ni Bobo. Uramuzi boyfriend we? Ese nari kuvugana na Bobo. Bobo. Uzi Bobo? Ntabwo uzi umukwe tugiye kugera mu muryango. Kuki? Bobo. None se yaba ari we SWABURU yari kumbwira ejo bundi? SWABURU yakubwiye none. Njyewe ejo bundi navuye ku kazi. SWABURU arambwira ngo hari umuhungu yabonye ku gipangu ngo ufite amatatuwaje ngo w'umunyatabi ukurana na Jazira. Ufite amatatuwaje? Yaba ari we se? Barahuye maze bigenda bite? Ngo niwe bakundana? None se yaba ari umuhungu? Buriya se banza umbwire SWABURU yahuye nawe. Yambwiye ko bahuriye hano ku gipangu ngo amaze iminsi agenda hano ku gipangu. None se we ntabwo wari umuzi? Njye ntabwo muzi. Mana yisibije ko. Ntabwo nari muzi pe. Imana SWABURU yaramumbwiye ahubwo numva ndanatungwa numva uwo muhungu. Ndibaza uko buri munsi njya mu kazi ko narahura nawe ko naramubona hara ku gipangu. Arambwira ngo ni umuhungu ngo w'amatatu ngo ugira amagambo menshi ngo unywa amatabi. No. Wikivuna pe no. Simwifurije no kumubona reka mubwize ukuri. Nimba hari umuhungu waje mu buzima bw'umushuti wanjye Jazira nkumva simukunze simushaka naramuhariye. Ndi kwibaza sinzi ikibazo Jazira afite. Menya hari ari uri kumuhindura. Yewe Jazira arabizi ngo Jazira asigaye yitwara ukuntu. Mana asigaye yitwara ukuntu. Nakuntu yareka kwitwara agahinda karanyishe. Nise biri no mu rugo gutyo Jazira asigaye yitwara nabi kubera imico yo mu mutipe. Ese Jazira yari umwana uva hano mu rugo akagenda mbwiye. Asigaye yifata akagenda. Agataha noneho ejo bundi yatashye bwije. Ndanamuhamagara numva telefone ye ntiri. Ngo rero umuhungu ntumbwire. Man, njyewe nyine urabizi nta kintu ntakora mu buzima bwanjye kugira ngo Jazira nyine aba ameze neza. Nyine nshaka kumenya uwo muhungu uramuzi neza? Ndamuzi gutya amaso ku yandi. Naramwiboneye nkubitwa n'inkuba ndavuga no. Nizere ko atari wowe pe. Aramukunda kuri rwa rwego ngiye njya mufata nkamugira inama nkamwinginga uriya ntabwo ari we future yawe. Ni umuhungu udafite future, ni umuhungu udafite icyerekezo, ni umuhungu udafite ejo hazaza, ni umuhungu ubona nyine ubuzima bwe no gusmokinga. Nta kintu azamarira umukobwa wacu habe. Sinzi ikintu nimba Jazira tuzafata umwanzuro wo kumwohereza hanze agatandukana nawe nibo tuzakora iki? Uri kumuhindura. Manisi. Ntabwo yari ko biri no mu. Ese bamara igihe kingana iki nimba wowe ubizi? Urumva giye byatangiye nzi ngo ni ibintu by'imikino biri aho ntaramubona mumbwira kuri telefone. Ndavuga ndumva ufite amasuku yo kumenya umuntu uri gukunda muri iyi minsi. Naramubonye mukubise amaso ndavuga no. Ahubwo ngize n'amahirwe y'umusanze hano. Ntacyo mubwira ngo kumva umusaza we nawe bahora bashwana buri kanya. Ndabizi ajya bimbwira we na SWABU ko basi ujye ugerageza umugire inama wenda ndebe ko yapfa kumva. Ndagerageza pe. Naramubwiye ati uri umuntu warangije ufite amashuri meza ejo n'ejo bundi ushobora kubona akazi keza. Ntabwo rero Jazira mugenzi ne mbabara mbwire. Urumva ngize amahirwe ahubwo ndakubonye nibyo nashaka ko tuganiraho. Uriya muhungu urya njyewe oya sindanamubona. Masi nkwifurije no kumubona ko numubona uzamwica kuko muri famiye yanyu n'ubwa mbere tubonyemo umuhungu w'ikirara kuri uzirefa ariho ahubwo ashobora kuba arya kaci n'abana bambura ibintu. N'umuhungu w'amatatuwaje n'umuhungu smoking rero agomba kumuvaho kubona ko bwiza. Ahubwo sari nisige na mama Jazzy gena mama gari nk'umwambira ko ari ubibereye kuri telefone.
Jazira ubuzima bwe akazi n'ubundi Jazzy. ashobora ibyo azatuzanira ibibazo ariko mwana koze jeri wanjye ntabwo ari umubwira bitotsi wari wasinziriye ntabwo nsinziriye ko ariko bwana babo turaziranye sheri wanjye urabizi ko dukundana subizi ntukamishe ntukamishe ntabwo ari bo n'undi muntu wavuga bitari bo nawe si igihe cyose niko ndi kubwira kuri telefone so waje unambwiriza namaze umwanya hano urumva tushatunze mu cyumba nsanze sister ari kuri telefone nawe tubaje kuganiraho gatoya yaguhamagaye cyane ariko arabona ko twitaba sinagwaye nakumvisha pe iyo ndi muri telefone nta yindi si yanjye ndabizi isi yawe ni bo ubwo ntabwo ari telefone ari kuvuga zana turebe message call zana turebe siko udashaka kumuvuga sister yumva bimeze bite sinigwa you are not proud here oh yeah shoot turakundana ariko ngize n'amahirwe sasa bituko warakaye nuko nyine bobo uri kumushyira imbere cyane hano bigeze ubu kuvugisha ngo ese cyose uwo bobo nyine sisi yarakubeshye nk'umuntu w'inshuti Jazzy uwo bobo nyende sisi ni umuntu uri aho usanzwe ntabyo atanje kuva ryari se noneho mwisoma mu mateka n'ubwa mbere mbishe uvuga bobo ngo umuntu my friend inshuti yanjye twubahane iki mubwiza ukuri ko ari boyfriend wawe sister uramuhisha waje kumumpresentira none ngiye ngize n'amahirwe ngo musanze amahirwe nyabaki ngiye ngize amahirwe pe nyine amahirwe bwoko ki Jazzy usigaye ukundana n'uwo bimbwira ahubwo byagenze njye birantunguye numvaga ari ibintu uzi none ari kumwita ngo ni umuntu uri aho ntacyo ugira umuntu sheri wanjye reka tuganire kandi utuje ntabwo hano tugiye kurwana nta ntambara iri hano turagukunda ndagukunda urabizi kunkunda ne kunyinjira mu buzima se bihuriye he sisi biretse gato no biretse gato kuba uri inshuti yanjye ntabwo biguha uburenganzira bwo kwinjira mu buzima bwanjye sibyo ntabwo nije mu buzima bwawe kugize amahirwe usanze mukuru wanjye hano none kuba wamusanze amahirwe wabonye rero yakoresha yabyaza umusaruro ariko tuganire Bella rero reka mubwire mu buzima bwanjye sinkunda abakobwa b'amasinici nkawe uwo muhungu ninde Jazzy yereka mukoresha muri SWABURU igeze kubimbwiraho ngamunyu nkaba numva na Bella muri make nyine nsigaye ngemba munsi y'abantu bose birirwa bangendaho ni amahoro nyigira ikibazo gihari ni gute nimba uri proud ya boyfriend wawe udashaka kumubwira birakureba hari ikibazo ngiye mva ikibazo nari mfite Jazira ndamukunda ni inshuti muri make uri kunde bwanjye urabizi uratuzi turi abana kugeza uwo muhungu ninde mu by'ukuri yewe mu boyfriend we narambwe uyu nta kibazo akibyo birakureba umuhungu yabonye hari ngo wamaze rero shemureka mubwiza ukuri sibyo Bella nawe aje ambwira Bella SWABURU yaraje arakuregera uwo muhungu abatwaye iki ntabwo tumukunda pe ntabwo ari umuhungu ugukwiriye none abahungu bakwiriye wibwira ko njye nzajya kurongorwa n'umuntu Bella yashimye CHEMSA yashimye SWABURU yashimye muri make ni mu mukunda nanjye nzamukunda okay apana uwo twashimye nuwagira ne kunkoraho wishimiye gukundana n'umuhungu mu watabi hari uri mugurira kirara ibanza tegana abantu ngiye naramubonye yaraguteze yari yagusaba yari yakubwira umugurira itabi mwagiye mureba ibibareba ariko we nande ni wazarongora naho ugeze ntabwo rero isuku usigaye uvugira hejuru iyo umuntu akomeje kubereka ko yoroshye ari umuntu mwiza burya muranamumenyera nuko nyine naragerageje hayo mu muhungu yitwa Bobo naragerageje Bobo arya iwanyu shiri wanjye ntabwo mvuze yari yagutega nk'uko uri kumvuga ngo aragutega ntabwo mvuze ko Bobo arya cyakora cy'abakobwa muri abana bawe ntabwo turi abana bawe ahubwo igihe kimwe uzabona ko ndi kugukorera ibintu ibiki byiza unkorera wowe uza kunteranya na mukuru wanjye basi bya Chemu
reka nkubwize ukuri wakumva amagambo ya SWABURU wakumva ya BERA wakumva y'abaturanyi noneho reka nakubwiza ukuri Bobo turakundana ndamukunda amwe iryo tabi nawe uri mugurira ndetse nanjye ubwanjye dukundana nubwo yari yagira iki yari yarinsabye wamaze kundega n'ubundi na utwika inzu ngahisha umwotsi shemuka mubwiza ukuri uwo Bobo uri kumva nuramubona kuko iryo tabara rinywa ikindi cyongeyeho